turagira ngo dusenge imana hanyuma dushimire imana yaturindiye abashyitsi bakabageze hano nyakubaho imana yacu turagushimiye izina ryawe nirihabwe icyubahiro kuko wabanye na bene data wagejeje ahangaha amahoro nta gikuba cyacitse izina ryawe nirishyirwe hejuru duciye bugufi duteranye dushya muri ibi birori by'ubukwe bwa bene data ndetse na mushiki wacu mwami imana nyiringabo tuguhaye ikaze kugira ngo umwuka wera w'imana atuganze muri byose kandi ayoborere iteraniro kugira ngo biboneke mu mugisha w'imana duhambirije imbaraga mbi zose z'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo kuboko kwiza kw'imana ni kuri kiri kuba muri iri teraniro kugira ngo umuntu wese abonere mu kuboko kwiza kw'imana tumusabye mu izina rya Kristo Yesu amen nagira ngo rero turambure ibiganza hanyuma twiyegereze abashyitsi bacu imwe kabiri gatatu akaza neza bene data imana ibahe umugisha hamwe natwe turabishimiye kandi turabakunda amen twabashimiye ko twasanze muri mu kiganiro kandi mwanabitubwiye ko mwateranyije imiryango muri mu kiganiro cyanyu bwite ndetse biranagaragara yuko naha hantu kuri uyu musozi mwateye imbere ibyo ni ibiganiro byiza mwaganiriye ariko natwe rero tugeze ahangaha kuko ari umuryango umwe ntago twaje turi abagabo ariko tugira ngo natwe tugire ikintu tugena kubera ko tubishimira ariko hari ibyo twateguye hari icyo twateguye kugira ngo mwene data anahaguruke tubanze tugire gute tunamushime buriya ntago abagabo baje gutyo mwakire kuko twagira ngo tubanze natwe tubature kandi tukomeze tuganire muri ibi biganiro byanyu mu mwanya umwe reka dukomere imana amashyi kuko badutuye ituro ry'ishimwe ryo kudushimira nk'umuryango kubasanze nagira ngo rero mukomeze kandi turahari murakoze cyane muvandimwe ugize neza rwose ibi nibyo n'ubundi ntaho twigeze tubarushya muvandimwe mukiduhira ijambo tunejejwe no kugira ngo tugire n'ikindi tuganira kuko uyu muryango twarabanye uyu muryango twarahageze mu bihe bishize twaganiriye namwe nk'uko umuvandimwe yabivuze hari umusore wacu wabengutse umukobwa wa hano kandi tuje kubiganira muza kutwemerera yuko irembo rwose ndetse muriduhaye ariko tubabwira ko tuzagaruka tutagiye muri byinshi uyu mugabo avuze mwumva nubwo mwabwiye ngo mbahagararire nk'umuryango ariko ntabwo natanga umugeni ngiye ku giti cyanjye njyenyine iyo nza kuba ndufite uburenganzira bwo kumutanga n'ubundi mba naragize nte mba namutanze icyo gihe ubwo rero icyo twamwemereye ni irembo akaza akavuga ijambo nk'iri namwe muteranye ahasigaye mukagira mute mukamwemerera cyangwa mukamuhakanira murakoze ese uyu mugabo cyangwa uyu muryango tuwushyingire none rero musabye umugeni umugeni rero musabye hano muri uru rugo dufite abakobwa benshi kandi mwabaye inshuti zacu z'akadasohoka ntacyo twabima tugifite turabanza rwose gusaba kwacu n'ubundi iyi ngiyi tuyita twebwe inka yifata arembo kubera agaciro tuyiha kubera ko niyigira gute niyihinga niyihingira inka kandi niyikomeza byose iyi ni inka rero yifata arembo twari tugeze gute natwe hari iwacu tukayita cyose ni ukuri ni cyose cyogera iki cyogera iyo ni impano ya mbere rero dutanze rwose cyose cyogera ubu rero birakomerezaho ngira ngo nta bindi bintu tuza kuvugaho kuko biragendana ikindi gikomeza rero inka n'ubundi izagira gute izarisha ubwatsi tuzanye agakoresho tuzanye ndetse n'igikoresho gikomeye iki gikoresho nigikoreshwa neza rero kizakemura ikibazo abana bazanywa amata kandi bagubwe neza nguko rero icyo twongeyeho kandi ikindi gikurikiraho murabizi neza ko tugomba kugira gute inka n'ubundi igomba kunywera hehe mu kibumbiro iki kibumbiro nubwo twakizanye n'iterambere ntituri mu iterambere se turi mu iterambere rero kandi hano mwateye imbere nabivuze niyo mpamvu tuzanye ikibumbiro noneho gikoze mu bundi buhanga kandi kitazajya kibavuna kandi iki ngiki inka zikinywereyemo oya nta kindi gikurikiraho hari ikindi rero dukurikizaho ngira ngo murabizi
inka ziradahirwa inka kandi murabizi neza yuko kugira ngo zizanwe ari uko tuzagira gute tuzabona amazi iki rero ni igikoresho cyo kudahira inka igicuba Imana ishimwe cyane kuko birumvikana kera twamenyereye bya bicuba twa ariko rero iki nacyo ni iki ni igicuba Imana rero ibaho umugisha kandi tubashyikirije n'icyo gicuba murakoze reka nagushimire murakoze cyane ubu turimo turagendana neza rero noneho Imana ibaho umugisha turacyaganira ko twishimanye wambwiye ko atari we wisabira siko imeze ntabwo wigeze utwereka nk'umuryango umusore waje gusabira urakoze cyane nicyo kinejeje kuko buriya ntago umuntu akomeza yihi ijambo muri byose iyo ugize ibyo ukemura biragaragara singe wisabira ariko ngira ngo rero muba nsabira barahari kuko twazanye kwizera twazanye uyu munsi turi kumwe ngira ngo rero ariko abafite n'abandi bazanye bagendana nagira ngo muri make wenda bahaguruka tuje kugusanga no kugusanganira dante ngira ngo rero aba bantu bose uko babona kwizera rero kugira ngo nta yindi mpamvu yatera intambwe akajya imbere yarageza akakoroka ngira ngo arahari uwo ni we kwizera amashyi menshi cyane umukwe wacu kwizera turamubonye arimo atambuka asuhuza umusaza avuga ati abari bakumugisha hanyuma mutambuke mutambukane ibyishimo ishema risheja mutambuke mwegere imbere musaza we ati ngwino utambutse mushiki wanjye ngushyire uwo wakunze ni karibu tambukana ibyishimo ishema n'isheja hanyuma mushyikirize uyu musaza mukuru araje asuhuje umusaza mushyikirije umusaza mukuru kandi umusaza mukuru mu muryango nawe aravuga ati mwana wanjye ngwino mushyikirize uyu musaza mukuru mushyitsi ariwe mubyeyi uhagarariye umuryango kugira ngo nawe aze kugushyikiriza umusore wakunze ni karibu rero murakoze cyane bandiwe rero ubukwe n'ubundi twavuye kuganira gukeneye wadusabye cyangwa wadusabye ndetse ko bana duterana bitwibukirizamo ubwo nguyu turi abantu b'abakristo abo twatuburira mu bimwe by'imvugo y'iki gihe abo twakwiganya murebe witegereze hanyuma mushyikirize abakristo musaza aratambuka ibyishimo byinshi aramusuhuza nanjye hari uwo mbaza ndagira ngo wizera wongere utere intambwe noneho kuko ni wowe ndabona ariwe koko ari kwigira imbere umubwire niba koko ari umukunzi wawe Imana ishimwe kuko umunsi wageze avuze ati tambuka uze wegere imbere gushyikirize uwo wakunze hanyuma muhoberanye ibyishimo byinshi n'umunezero icyo ni ikimenyetso gisobanura ko ari umukunzi we aravuze ati umukunzi wanjye ndamwishimiye agira mpambike impeta y'urukundo ukomeye imana yacu amashyi hanyuma
Rehema kandi Rehema Rehema Tukunzi wanje Nishize nikinini Nakutegereje imyaka myinshi Ukamuhanaguye Akagatutu Kugira ngo Tumunge neza Hanyuma kandi Nimara kuguhanagura akagatutu Nagira ngo mutambutse Mutambukane Banze nkwereke Imiryango Ariko ntabwo ari byo gusa ndabanza no kugutera kai parfait kugira ngo urusheho gutama ndetse cyangwa se ibyo bita impumuro nziza icyo ni igikorwa kiri mu gukorwa hagati y'umukwe ndetse n'umugeni Ati acira Blitz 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 Mazo Hey Marine Ito churukundo Guhai Rehema Kukunirangi Mukunzi wanje Kutu yurugi mtu kujira Kutu zanyi duwara Kibuka Acira impano nanjye nishimye gushimiye Rehema aravuze ati sheri wanjye bindo kujyanye ndi kukwere ku muryango ndi gusubiza uyu muryango amujyanye gusuhuza umuryango ati uyu Ati ukameramana wuri uko afata ayo mafoto y'urwibutso aravuga ati umukecuru ati umwana wanjye nishimye kandi nishimiye kunyeretsa ibirori kuri uyu munsi akira akakabahasha mbahaye Rehema aratambutse amujyanye gusuhuza nyina wabo aravuga ati ngwino nkwereke mama wacu musuhuze amuhoberanye ibyishimo ndetse n'ubwuzu bwinshi yavuze ati kandi musuhuze aramuhobeye amuhoberanye ibyishimo byinshi ndetse n'urugwiro rwinshi gukomera imana amashyi hanyuma aravuze ati hano hari abasaza abandi ba data wacu ingofero isobanura byinshi uburyo bw'ubutumwa bwiza atumwambitse iyi ngofero kugira ngo izuba ritazajya rikwica ibashe kukurinda no kugukingira kandi musaza nawe aravuga ati umwana wanjye akira iyi mpano aka ni akabarwa nabateguriye kugira ngo bashimire ubwo twakira ndetse no gutuma mpano akira iyi mpano ahubwo hari ikamba rigiye kugutegesha yuko wihanganiye umwana ukamurera kandi ukamuha ibico bamuteguriye impano barimo kuyibashyikiriza iminsi y'ibyishimo byinshi aravuze ati hari masenge wanjye nawe nifuje kugira ngo mukwereke hanyuma umusuhuze nguwo aramuhobeye amuhoberanye ibyishimo aramwenyuye arasetse aravuze ati mwana wanjye
urakoze cyane kunyereka umukwe ati akiri impano umubyeyi wacu twaguteguriye ayakiranye ibyishimo kandi anezerewe. Uyu mubyeyi nawe aravuze ati bana banjye nimwakire iyi mpano muzagire ishya n'ihirwe mu rugo rwanyu kandi